kaba umuvuye burundi simuzi ngo nari nkimubona n'undi uvuye bugande mutoni iwe nari maze kumuva na Jacques igwanda la Jacques mabi aba Jacques w'Inyanza na Jacques wi wi Ne yaratos. Ayko ko pisaydi indi gitara mu beni kingi kiti gishelari nze mu bakristo mu bakristo ane gitara mu bagira network cyari hejo rwima yari iri hasi ndabuga te suku Yesu tuno kebera kwanye karesha gutara ndakabu nagira ufata kabona hatwa kiti njia na baba ni ufata babuga se kandi ufata mikoro abantu baje barashe ahubwo wowe muri musazo mu ndingata hangi hari fikiri yizo Tahana.